Fanya Kazi TV. We are the solution. Reka nanone nguhe ikaze kuri Fanya Kazi TV. Impamvu ufunguye iyi video ni uko ugeze guhura n'ikibazo nk'iki cyangwa se ukaba uhuye nacyo muri aka kanya. Ubusanzwe tumenyereye ko iyo dukoresha Microsoft Word iba isa gutya, ari umweru, aho usanga amagambo yose uyasoma neza. Ariko hari igihe usanga yahindutse cyangwa se ukisanga uri kuri machine ifite Word imeze gutya. None wakora iki? Twagiye. Icya mbere uri bukore, urajya hano hejuru iruhande rwa Word, kuri Word, hanyuma ukandeho, uhita ujya kuri Preferences. Kuri Preferences igifunguka urahita ubonamo utuntu dutandukanye, ariko wowe urahitamo hano kuri General. Aha rero nibwo uri buhitemo uburyo butandukanye bitewe n'icyo wifuza. Uburyo bwa mbere nibwo twe dusanzwe tumenyereye, aho nyine usanga Word ya ari umweru, isa neza kandi ibintu byose bisomeka neza. Ariko nanone ushobora kuba wahitamo ko page uri kwandikiraho isigara ari umweru, ariko ibintu byo ku ruhande bikaza ari umukara. Byose ni uburenganzira bwawe. Nyuma rero iyo umaze guhitamo uburyo bwawe ukemeza, nta kindi, ubwo uba ugiye kuri gahunda. Kora subscribe kugira ngo ujye ubona udukoryo dutandukanye bitewe na gahunda zawe z'akazi ka buri munsi. Stay in touch. Fanya Kazi TV. We are the solution.